Turagushimiye wowe by'umwihariko ukurikiranye ikiganiro cyacu uyu munsi, ndetse nawe udahwema kutwereka urukundo ndetse unadushyigikira ubitwerekesha gukora subscribe ndetse unasharinga ibiganiro byacu tubagezaho umunsi ku munsi. Ni kwa kundi rero mutumenyereye tugenda gutya tukabazanira abantu bagiye batandukanye bafite impano zitandukanye ndetse n'imihamagaro itandukanye, ariko bose bakubiye mu iyobokamana cyangwa se bafite icyo bakora mu nzu y'Imana. Ubwo rero niko twabazaniye umutumirwa wanyu na none mutumishi Michel, tugira ngo tumuhe ikaze kuri MGR. Murakoze cyane, kandi nanjye nongeye gusuhuza abadukurikiye bose. Turabashimira cyane ku buryo badukurikirana kandi no ku buryo bakomeza gukora subscribe, bakanakomeza kohereza ibiganiro byacu ahandi hantu, kuko uyu murimo ni umurimo w'Imana, kandi ngo abakorana urukundo bagomba kuzawuhemberwa. Uwiteka akomeza abaho umugisha kandi no kubashoboza kudukurikirana cyane. Bo, turi kumwe na mtumishi Michel, nago turi kumusaba kutwibwira kuko namaze kumumenyera, ahubwo tugiye kumusaba duhe isengesho rito kugira ngo dutangire hari twamaze kwiragiza Imana. Ya, reka dusenge Imana yacu. Uwiteka Imana yacu, Data wa twese mwiza, turagushimira na none uyu munsi wa none. Turagushimira ubuntu bwawe, turagushimira imbaraga zawe, urukundo rwawe, uburinzi bwawe. Waraturinze Kristo, uturindira mu mpande zitandukanye. Mwami Yesu, ntacyo tugushinja. Uturinda mu gihe cy'ibyoherezo, mu gihe cy'indwara zitandukanye, ariko Kristo waraturinze, uturindira ubuzima. Turabigushimira n'uyu munsi Mwami, turi imbere yawe. Tuje imbere y'ubwoko bwawe kugira ngo tuganire ijambo ryawe, tuvuge ubutumwa. Mwami, reka utubashishe umwuka wawe wera, abari we ubana natwe, abari ubana n'abadukurikira bose. Uhe umugisha buri muntu wese udukurikira, ubashe kumusobanurira uko twebwe dushinzwe kuvuga ibyo wadushizemo, hanyuma Mwami ugasobanura ubwoko bwawe ubashakaho. Umugisha Mwami Yesu Kristo, ba nyiri televiziyo, ubahe umugisha kandi uzaduhe twese iherezo ryiza, ni mu izina ryose twizeye. Amena. Amen. Tubahaye ikaze rero mu kiganiro tugiye kunyagujyana na Michel, ariko tubasuhuza nk'uko mwabyifuje. Turamukije cyane mu mudukurikiye, turamutsa abantu mudukurikiye mu gihugu cy'u Rwanda ku mubare mwinshi cyane, dukurikijeho abantu bakurikiye ikiganiro cyacu muri Belgique, France, Canada ndetse no mu Budage. Tubaramukije cyane kandi tubabwira ngo muri abantu b'abagabo kuba mukurikirana ibiganiro tubagezaho. Michel, umunsi mutuzaniye iki? Yeah. Uyu munsi nazinye ijambo Imana yashize yampaye ubuhanuzi. Hari ibintu Imana yampaye, arambwira ati mbigeze ku bwoko bwayo, kandi kugira ngo bigere ku bantu benshi. Twabonye byacu muri iyi nzira, mbese uno munsi nzanye ijambo Imana yambwiye kuvuga. Ari byo bita ubuhanuzi? Yego. Si ubuhanuzi ni iki Michel? Ubuhanuzi ni ijambo ry'Uwiteka rituruka ku mutima w'Uwiteka, agahishurira ubwoko bwe kugira ngo bamenye uko bifata, cyangwa bamenye uko bamenye ibiri imbere. Ubundi ubuhanuzi ni ibintu, ni ijambo rihishurwa n'Uwiteka mbere y'uko riba ritari ryaba, hanyuma rikazaza abantu bazi ngo iri jambo twaribwiwe n'Uwiteka. Aricyo gituma abantu dukunda kuvuga ati ubuhanuzi ni amagambo, ariko ubundi abantu bayemera yasohoye. Yego. Bo, ubwo ni ubuhanuzi. Ndagira ngo dutandukanyirize ubuhanuzi n'iyerekwa. Nujya mu Kinyarwanda gikomeye cyane, ntago ndi bubashe kumenya icyo navuga. Ariko ubuhanuzi ni ijwi, ni ibintu wakira mu ijwi.
hanyuma iyerekwa ni ikintu ushobora kubona mu nzuzi cyangwa ukabona nk'ukuntu ko twicaye hano ibintu bigatambuka gutya mu maso yawe uko niko mbyumva muri mu Kinyarwanda gikeya nzi bo hanyuma ubwo nembi kwarije kugira ngo umuntu dukurikiranye amenye ubutumwa misharagiye kuduha yabwakiriye gute ese yari yiryamiye ararota nk'uko bamwe bajya babyita abarokore magenda mu karoti inzozi zisanzwe mukaza kutubeshya ngo niyorekwa nagira ngo abantu dutandukanyirize inzozi ndetse niyerekwa none icyo mudufitiye inzozi yamwe n'ubuhanuzi ndagira ngo mutubwire icyo mudufitiye n'ubuhanuzi cyangwa niyerekwa nzanye ubuhanuzi ntago ari iyerekwa ni ibintu numvishe kwijwi Bah, tujya ngo rero mutangire umutse nk'abahera hasi iryijwi mwaryumvishe ryari mwaryumvishe muri he meze bite umutse nk'abahera aho ngaho ya ku itariki 17 z'uku kwezi led set juillet nibwo nabaye ndi imbere y'Imana nafashe umwanya wo gusenga ndasenga maze gusenga nza kumva ijirimbye ati ndashaka gutuma ku bantu banje kenshi bari muri Mozambique no bari hanze bizabafasha nagiye kumva numva ijuri ry'Imana ariko mbyira ati bizijyana muri Ezekiel ibice 37 aho Uwiteka yabwiye Ezekiel yamuzamuye mu iyerekwa maze kumuzamura mu iyerekwa ngo amwereka ikibaya mu cyo kibaya cyari cyuzuye amagufa ati kandi amagufa yari yumye azi Uwiteka arabaza se Ezekiel urabona iki ikiravuga ati mwami ndimo ndabona ikibaya hariya mu kirere kibasura reba iki ati ndimo ndabona amagufa kandi amagufa yumye ese Ezekiel we hariya amagufa ubona yakongera akabaho Ezekiel aratekereje aravuga ati nivuga ngo hoya ubundi kizere mfite kwitabaho niki nivuga ngo yego ubundi kizere mfite ko yabaho ni iki ariko iyo ndi kuvugana nayo izi igisubizo Ezekiel arasubiza ati mana ni wowe ubizi tekanabwira ati rero ubwo uvuze ngo ni wowe ubizi ati none ngiye guha itegeko kurari amagufa uyahanurire ati tangira uhanure Ezekiel arahanura arayahanuye tumva mwa magufa Uwiteka aravuze ati murongera mubeho arayahanurira ijambo ravuga ati ngo amagufa arakomeza agenda aregerana maze kuyegerana ahanura inyama zijyaho maze kuhanura inyama zijyaho uruhu rujyaho byose maze Uwiteka aravuga ati hanura n'umuka ujyemo batangire bongere bavuge barongera Ezekiel arahanura amaze guhanura kumuka ugomba kujyamo umuka ugiyemo ale umuntu abantu bongera barahaguruka mbazimana ibi bishaka kuvuga ngo iki ko nari maze igihe mfite umubabaro nk'ukuntu ko ubushize nababwiye ko mfite umubabaro w'ukuntu ko abantu bari gukora ibintu bidakwiriye ku mbere y'Imana ya Isirayeli ngo rero niko nakomeje gusengera umurimo w'Imana sengera umurimo w'Imana sengera abantu b'Imana ubwo Imana irambyira ati bari abantu bakongera bakabaho ariko kugira ngo babeho hariho ibigombwa gukoreka nagiye kubona mbona numva ijwi rirambye ati ngiye nubwira abantu banjye cyangwa abantu ko nibatitonda bari Yemanu babonye byinshi byiza babaye mu mazu meza bayoboye igihugu
barakirya barya ibyiza byacyo ariko nibatangarukira bagaca bugufi kubera ko bataciye mu nkambi hano bashobora kuzayirangirizamo